Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Benezer. Karibu dusenge. Reka dusome Zaburi 105, umurongo wa 23 kugera ku wa 24. Haravuga ngo: "Kandi Isiraheli ajya muri Egiputa, Yakobo atura mu gihugu cya Hamu. Kandi Uwiteka agwiza ubwoko bwe cyane, abaha gukomera kuruta abanzi babo." Wow! Kandi Isiraheli ajya muri Egiputa, Yakobo atura mu gihugu cya Hamu. Kandi Uwiteka agwiza ubwoko bwe cyane, abaha gukomera kuruta abanzi babo. Turacyari gusengera kubohoka, turi mu cyumweru cyo kubohoka. Uyu munsi tugiye kubohoza imiryango yacu, ingo zacu. Ejo twarisengeye, uyu munsi tugiye gusengera imiryango yacu, ingo zacu. Nta kindi turi gukoresha, ni amaraso ya Yesu. Mu maraso Yesu agenda mu ijwi rivuga, amaraso ya Yesu turayaminjagira mu miryango yacu, n'abacu batarakizwa baboshye bakizwe. Abaheburayo 12, umurongo wa 24, haravuga ngo: "Mwegereye na Yesu, umuhuza w'isezerano rishya, mwegereye n'amaraso aminjagirwa avuga ibyiza kurusha ya Beri." Amena, hareruya. Ndashima amaraso ya Yesu atubohora, ndashima amaraso ya Yesu aduha ubuzima, atugirira neza. Twegereye amaraso ya Yesu aminjagirwa, twegereye n'isezerano rishya rigenda mu maraso ya Yesu. Hareruya! Turavugururwa kubw'amaraso ya Yesu, tuba bashya kubw'amaraso ya Yesu aminjagirwa avuga ibyiza kurusha ya Beri. Katugaruke muri Zaburi yacu. Aha ni Abisiraheli, kandi Abisiraheli bajyanwa muri Egiputa. Iyo twumvise Egiputa, niyo bari bari, ni mu buretwa. Yakobo atura mu gihugu cya Hamu. Uyu ni umuryango wa Yakobo cyangwa se ni urubyaro rwa Yakobo. Natwe dufite imiryango yacu, hari aho iri mu buretwa, mu burushyi, mu biki, mu byaha, ntibarakizwa. Kandi Uwiteka agwiza ubwoko bwe cyane. Imana yari yarabahaye umugisha, irabagwiza. Ahari iyo urebye wowe usanga umuryango wawe, aho kugira ngo mugwire, ibyanyu bigwire, biratuba. Aho kugira ngo bitubuke, bigenda ahubwo bipfapfana. Ugasanga aho kugira ngo abantu babe bazima, ahubwo ukabona bari kugenda basubira inyuma, abandi babona bajya bakora ibidakorwa, bajya mu bugoryi n'ubupfapfa n'ubupfayongo. Ubwo ni igihe cyo kugira ngo tubabohoze mu maboko ya Sekibi, abarekure kubw'amaraso ya Yesu Kirisito. Haleluya! Hari impamvu Imana yagusize muri uwo muryango, hari impamvu yatumye ujya muri urwo rugo, hari n'umuryango Yesu yakubatseho. Abafite ingo, hari impamvu. Rero mwamashimwe, reka tubanze dushimire Yesu wabiduhesheje. Yesu, ndagushimira, ndagushimira umunsi uduhaye, ndagushimira ubuntu, ndagushimira imbabazi zawe utugiriye. Uravuze ngo tubeho, tubaho. Uravuze ngo tugende, turagenda. Uravuze ngo duhagarare, turahagarara. Biri gukunda, tuvuge biremera, ururimi ruri kuvamo, ijwi rigasohoka. Ushimwe, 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 ushimwe. Turi kuvuga bikemera. Mwami, shimwa, shimwa, singizwa, habwa icyubahiro. Uyu mwanya rero tuje imbere yawe, tubanje kuminjagira amaraso ya Yesu Kristo mu miryango yacu, twihana, turihana ibyaha by'imiryango mu izina rya Yesu. Turatura ibyaha by'imiryango ubu nonaha. Babarira imiryango yacu Mwami, babarira umuryango wanjye Mwami, ndawuteruye imbere yanjye. Uyu muryango wanyubatseho, urugo wampaye, rubabarire Mwami, babarira ubwanjye, babarira ibyaha byo twubakanye, ibyaha by'urubyaro wampaye, ibyo ntubahirije Mwami, mbabarira. Ngusabye imbabazi, amaraso ya Yesu nanyuhagire. Na Yesu Mwami, umuryango wanjye mvukamo ndawusengeye. Uyu muryango Yesu niwe wampaye kuwuvukamo, kuwubamo. Ndasenze, amaraso ya Yesu Kristo nawuhagire, nawuhagire, nawoze. Buri muntu wese yozwe amaraso ya Yesu. Mwami Yesu, Yesu, abavandimwe bacu bozwe amaraso ya Yesu. Abakikora ibyaha, batarakumenya, baguhakana, ibyo byaha byose byose ubidukureho n'ingaruka zabyo n'ibihano byabyo. Mu izina rya Yesu Kirisito, n'imivumo yabyo bidukureho, bihanagurwe n'amaraso yawe, bivanweho n'amaraso yawe, birimburwe n'amaraso yawe. Yadaminjagiye, turayaminjagiye mu miryango yacu, Mwami, turayaminjagiye amaraso ya Yesu. Ibyaha byawe nashatse, Mwami, bihanagurwe mu maraso yawe. Yesu, minjagiye amaraso yawe yayandi avuga ibyiza kurusha ya Abeli, asobanura abari bo, asobanure, Mwami, umuryango wajya amaraso ya Yesu, asobanura abari mu rugo rwajya amaraso ya Yesu, asobanura abari mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu, tubabarirwe, tubabarirwe icyaha cyose umuryango wanjye wakoze, umuntu wese wo mu muryango wanjye yakoze kikakubabaza, gihanagurwe. Mwami, uyu munsi ngusabye imbabazi, tubabarire, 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 bidukureho kubw'amaraso yawe Yesu aminjagirwa. Nanjye ndayaminjagiye kuri buri muntu wese tuva indimwe, ndayaminjagiye ku rubyaro rwanjye, ndayaminjagiye ku wo twubakanye, nyiminjagiyeho mu izina rya Yesu. Izindi nzandiko zose Satani n'abantu b'abadayimoni bitwazaga ku bw'umuryango wanjye, ku bw'urugo rwanjye, zihanagurwe mu maraso yawe Yesu. Nzanye umuryango wanjye, Yesu, muri iki cyumweru cyo kubohoka ngo uwubohore. Wabohoye Abisirayeli bakura mu Egiputa, ubambutse Inyanja Itukura, urabambutsa ubutayu, ubageze i Kanani. Mwami, nanjye aho niho mpagaze muri ubwo bubasha. Yesu, wagiriye neza, Yesu, ubwoko bw'abana ba urabafashe. Nanjye kubw'amaraso ya Yesu ndi umwana wawe, ndi uwawe Yesu. Kubw'amaraso ya Yesu ndi umwana w'Imana. Kubw'amaraso ya Yesu, Yesu yarancunguye. Kubw'urukundo rwa Yesu ndi umuraganwa na Kirisito, ndi umwana w'Imana. Yesu, ndi hano, mbabarira, bohora umuryango wanjye, bohora uru rugo wampaye, bohora amazina ya buri wese ururimo, bohora amazina ya buri wese tuvukana, bohora ingingo zabo, bohora abatakijijwe. Mwami, ndabasengeye, tanga agakiza, tanga agakiza, tanga agakiza, abantu bakizwa, abantu bamenye Imana. Hindura imitima, hindura imitima yabaye akahebwe, hindura imitima abana twabyaye bakumenye, bakwizere, bagukorere mu izina rya Yesu. Haleluya! Yesu, natuye kubohoka, amaraso Yesu abohora. Mwami Yesu, ngo kandi Uwiteka warabagwijije. Mwami, ndasenze kugira ngo ubohore umuryango wanjye, ahubwo tugwize. Mwami, ubohora abadakijijwe, babohore, bohora imitima. Mwami, bohora amazina, bohora buri kimwe cyose cyari kiboshye, bohora inzira z'ubutabazi. Uyu wari umuryango, Mwami, wa Yakobo. Haleluya! Wari warawugiriye neza, uwuha umugisha. Umuryango wanjye umugisha, uru rugo wampaye umugisha. Mwami, uru rugo ruhabwa umugisha, rugwize, rugwize, ngo Uwiteka ngagwize ubwoko bwe cyane. Tugwize cyane mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Twunguke mu izina rya Yesu, twunguke mu mwuka no mu mubiri. Mwami Yesu, ugwize, ugwize, ugwize ibyo kugwiza byose. Mwami Yesu, umwuka ugwiza, wagwiza, gwiza, bitugwirize mu izina rya Yesu, umwuka wa multiplication. Haleluya! Tugwize, Mwami, ibyari ibihombo biveho, amaraso Yesu nabikuraho. Twari twarahombeye, ibyatwirukansaga, ibyatunanizaga, ibyo byose nibiveho. Ndasenze, Mwami, uru rugo ndurambitse mu maraso yawe, ndarwogeje, ndarwogeje, ndaruhumanuye mu maraso yawe, rube rushya. Mwami, amasezerano yacu nyinitse mu maraso yawe, ndayogeje mu maraso yawe. Mwami, amasezerano y'urubyaro rwanjye nyinitse mu maraso yawe, ndayogeje. Amasezerano y'uwo twubaka nyinitse mu maraso yawe, ndayogeje. Amasezerano yanjye nyinitse mu maraso yawe, ndayogeje. Mwami, mu izina rya Yesu, tube bashya. Ndaminjagiye amaraso yawe Yesu, arinde, arinde amazina yacu, arinde ubuzima bwacu, turindwe nawe, imiryango yacu irindwe. Natuye uburinzi nyuma yo kutubohora ukaduha umugisha, turindwe n'ibyo uduhaye, turindwe n'ineza yawe, turindwe mu gakiza, turindwe mu rugendo rugisiyo, turindwe mu rugendo rw'ubuzima, turindwe, turindwe imbere n'inyuma, turindwe, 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 turindwe ikibi cyose, turindwe, turindwe mu nzira zacu zose, turindwe, turindwe, turindwe ibibi byari biriho, ibyo byose biturinde, biveho kubw'amaraso ya Yesu, biveho mu izina rya Yesu. Impamvu zitava ku Mana nzikuyeho mu izina rya Yesu. Yesu, abishyiraga hamwe, inteko z'abishyiraga hamwe kutunaniza, ibyo byose biveho mu izina rya Yesu. Yesu, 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 umwuka wose wahagurutse ibibi, wahagurutsaga ibibi, uveho, umirwe n'amaraso ya Yesu Kirisito, umirwe n'amaraso ya Yesu Kirisito burundu. Ntago tuboheka, ntago tuboheka, umuryango wanjye ntiwuboheka, reka reka. Yesu yarawupfiriye, kandi Yesu niwe ufite urufunguzo. Asante Yesu. Niyo mpamvu ibyo mukoze tubimenya, Yesu, tukabohoka, tugasenga tukabohoka. Mu izina rya Yesu, uru rugo rubohoke. Mu izina rya Yesu, amasezerano yacu abohoke. Mu izina rya Yesu, ikirere cy'ubutabazi cyacu kibohoke. Mu izina rya Yesu, inzira zacu zo gutabarwa zibohoke. Mu izina rya Yesu, mu kirere, mu bantu, mu butaka, hafi na kure, mu mwuka, hose habohoke. Urakoze, Mwuka Wera w'Imana. Ndagushimiye Yesu, uri mwiza. Ndagushimiye kubw'imiryango, uyugirire neza imiryango Mana. Tusengeye umuryango w'isi yose, Mwami. Imiryango ifite ibibazo yibohore, imiryango irananiwe yibohore, Mwami. Nsengeye umuryango muri rusange, umuryango nkumiragirwa amaraso ya Yesu, imiryango y'abakristo, Mwami. Iyi miryango ndayizanye, Mwami, ifite ibibazo yihoze. Amaraso ya Yesu nababohora, amaraso ya Yesu nabavugire, amaraso ya Yesu nabakize, amaraso ya Yesu nabigaragarize, mu izina rya Yesu Kirisito. Umuriro w'amaraso ya Yesu, umuriro wo kumenya impano uze mu miryango, kingura agakiza mu miryango, Mwami, zana impinduka ku bw'icyubahiro cyawe, Mana. Yesu, ndagushimiye, uhanagure buri bicumuro by'imiryango. Aho Satani yahagurukiye kurwanya umuryango, hagurutse ingabo nini nyinshi, hagurutse ingabo zifite intwaro nini n'intoya, hagurukiye gutabara umuryango. Umuryango niwe torero ry'ejo hazaza, Mwami. Urakoze Yesu, ndagushimiye kumva gusenga kwacu uyu munsi. Uganze musutsemo ubuntu bwawe, ubuntu bw'igorogota, kandi utugwize, Mwami, uduhe kugwiza, uduhe gukomera kuruta abanzi bacu. Urugo rwanjye rukomeze kurusha byatwirukankanaga, umuryango wanjye ukomeze kurusha abatwirukankanaga. Haleluya, utugirire neza, Mwami. Ijambo rya buriya 23 ngo ntegurire ameza mu maso y'abanzi banjye. Utugirire neza, duhakanye ikibi cyose, ariko ijambo ryawe rivuga ngo abanzi bacu bazaba inshuti zacu kuko udutabaye. Ahubwo bahinduke, imitima yawe ihindure, ibitekerezo byawe turabifashe, tubigomororeye wowe mu maraso ya Yesu Kirisito. Urakoze Mwami, shimwa, himbazwa. Ugumye uwagura imiryango, uha umugisha umuryango, Mana. Ugumye, Mwami, ugwize mu miryango ifite ibibazo, uyitabare, itagwiriye uyigwize. Buri wese, umuryango wose, icyo ubura igihe usubize mu miryango ibisubizo by'ibibazo birimo. Utabare, Mwami, utanga amahoro mu miryango. Twatuye amahoro mu miryango, twatuye umugisha mu miryango hafi na kure. Izina ry'Uwiteka riganze. Urakoze Mwami, amen. Imana ishimwe. Shalom, shalom.